Du kann ich jetzt mit dem gehen. Schau. Ich bin der Wein in Sazim, ich bin der Wein. Ich bin der Wein. Uzi kugira ngo ukundane n'umukobwa abe ari uri in control 100%. Kirinde kuvugura ku cyuma. Controlling a relationship yanyu mba ntagari cyo ndi gushaka kuvuga. Julia kugeza muri kano kanya. Yamaze kumbwira uburyo ahagaze financially. Atarumva pro ndi imbwa cyase ndi zero imbere. Gute se. Yampamagaye umunsi nkashaka ko tujya out ndagenda ndamureba turajyana turasohoka tujya ahantu iyo twishaka turaganira turimo dufata n'icyo cyo kunywa aje arambwira ngo afite 100M on her account miliyoni ijana kuri konti z'amanyarwanda z'amanyarwanda kuri account ku myaka nk'iri none si nibyo gusa anambwira yuko hakiri n'indi mitungo yiwe ihari amazu ngiye akimara kumbwira isi numva ngiye kumbwira ngo reka tu breaking up nge nawe duhagarika ibyo urukundo rwanjye nawe abahungu bibisazi bibi utekereza ute ntekereza ntese nyine bro nanze kuko tugukora ko turabuvandimwe tubana turi inshuti utekereza ute ntese ntekereza nte nyine ngo breaking up with her kubera iki kubera ko afite umufungo ese ibi wumva afata ate ahubwo wowe utekereza ko gufata ate ariko utekereza nk'ubu ngubu wenda niba ukunda n'umukobwa urabizi ko tuba dufite stress yuko nk'abatipe tuba dufite stress yuko ashaka wenda y'umusatsi inzara what and what nyine ku bintu byabo gutyo njye ngiye kubona n'umutipe uzajya umenyerwa ipantaro yambara boxer haircut ntabwo byashoboka mwese bro why do you choose the hard way buri gihe kuki nyine uba wumva wanyura ahantu hakomeye ukuba ushaka kurwana n'ibikuta inzira ziraharuye ntushaka kuzinyuramo iyihe nzira ihari ariko yo Julie ni wowe wabikwibwira cyangwa n'imitungo y'iwawe yifasha arabimbwira ibyo bintu ko bro ambwira ko araye Urukundo rw'akarabo ku mutima
hari abantu benshi bajye bemerana imitungo yawe ugasanga isafite priority afite akitaje kagiye n'ubusobanuye neza yambwiye ko yo barapfuye aho bakimara gupfa as family nyine nk'abavandimwe basigara bari kugabana ibintu byose so rero like ejo cyangwa ejo nibwo ngo bagabanye ibintu byose nyine finally bagurisha ibyo bafite byose we asagura 100 million wow anafite n'indi mitungo y'amazu wow ako amasengesho akora senze nko mu myaka nk'icumi ishize ubu ngo batangiye gusubizwa ubu se ari gusubizwa cyane cyangwa ari kunzanira ibibazo Nusi akugadi sinzi kumpa udashaka gutekereza ukoresha ubwonko bwawe ubyumve neza. Ntungwe n'umukobwa. Nusi agutunza ati. Wowe ntimuzafatanya. None se ubu. Ga. Nuko warubimbwiye wifuza umukobwa uzajya uza akakubwira ngo nshaka yo gusuka, nshaka yo gura ipantaro, inzara zashaje, dore ngiye kujya muri salon ngo dugushyiraho ingohe n'ibitsi cyo. Basi nibyo basi nta kibazo. Nibyo nta kibazo. Ubu ngo ushaka Slay Queen idafite na busa uzajya witaho. Umushahara wawe nangahe? Okay, si cyo ndacatse kuvuga. Ariko bigaragara yuko Juri yagiye kumera nk'ari umuntu ugiye kujya umenyesha na kwijana. No. Uziko no gutaya azajya aza bivuze ngo azajya ndeba mfite akabazo ndi kureba hejuru ambwiye ngo babe babaye ikintu cy'ibihumbi ijana. Urumva iyo ni relationship igiye gushingira ku mafaranga. No, no. Nese yagukunze ibyo ngibyo atazi ko byose bihari. Kugize atagiye gushaka abandi bantu bari mu rwego rumwe nawe. Ni cyo ngo ngomba kumubaza. Why? Yazanywe n'urukundo nuko gukunda. Man twagutaho twahangayitse nko ngumba nibaza cyikwanagiza amahirwe nina ntabwo yansaba amafaranga ibaze nk'iyo nkunda n'umukobwa nsaba amafaranga nibaza byose biri mu rugo ese ubuga wiyibagije kuna gufasha mu minsi yashize ngaho none ugenda ugurisha inzu hiwanyu umfata amafaranga yari yagwaye umusubiza ngo uramukeneye mu buzima bwawe okay wenda wonda byumva ariko nyine ariko nabwo ntago mva kwizima bro ntago ndi umugabo nganzwa uzumvishwa n'imigeri nka moto why kuko ntago ushaka kumva ibintu bigaragara ba inshingano mugiye kuzigabana agiye gukorohereza ubwo umva ari kugabana yes umukobwa gusa n'umuntu umeze neza ndambwira ko wakomeje kwiyahuza inzoga oya ntabwo ndi kuziyahuza tu Chris ganiriza ukeneye umuntu wo kuganiriza muri situation urimo seriously biri kuba too much oh it is too much I lose ari njyewe situation nk'ibayeho ntabwo solisiyo najya mu nzoga ntabwo solisiyo ntabwo ari inzoga ikibazo gihari si uko ndi muri situasiyo ndimo ikibazo ni uko ndi muri situasiyo ndimo ubwonko bwanjye ntibubashe kumuha ubushobozi bwo kuyikemura si byo this is why I take this kugira ngo at least mbe nkubaye relaxed mfokasinga ku kintu kimwe kankubwire Chris ariko ushobora no kujya ubinganiriza bikarangira kandi ikindi ufite no kubyakira siko nta kintu twabihinduraho Claudia ndamutse muganirije kimwe cya cumi cy'ibibazo mfite muri ubu buzima ibintu bitatu birashoboka wanyanga wahunga cyangwa wasara Chris wumva ndi umwana kuri urwo rwego no ntabwo uri umwana kuri urwo rwego nyine ntigira ibibazo no tell you this abagabo tumeze nka eponge ibibazo byose bije turabifata tukamira get yes hari byinshi duhisha nk'abagabo kandi bari bibazo kuri twebwe sibyo just fitwa ku mugabo imports sibyo noneho ibibazo tureke kubigira byinshi yeah I know the case iri hano nzi na case iri gutuma wiyaguza inzoga aho icyo usabwa ni ukubiganiraho bikagusohokamo n'ibindi byose uri gutekereza ko ndi kubibona kuri cover thinking cyane muri iyi minsi it's not about overthinking yes dore ikibazo mfite kikuntu kimeze at least reka ngerageze kugishyira mu rurimi muri bwa understanding si byo kari ni urukundo rw'ubuzima bwanjye I know ndabizi
ariko nanone Willy has ranked up to be my best friend. Yes. Sibyo. Willy amaze kuba inshuti yanjye cyane ku buryo nshobora no kumwita umuvandimwe. He knows everything about me. And I know almost everything about him. Almost. Yes. Now, ikibazo gihari ni ninkomeza guhatiriza ngakomeza kurwana intambara nkatsindira Kelly azababara. Yes. Natsindira Kelly nzababara nakirababare kuko apparently Kelly ari kumwe nawe kubera inshingano ariko akari kumwe nanjye kubera urukundo. So this is a lose-lose situation. Sibyo? Yes. Kandi bigaragara ubu byose byaguye mu biganza byanjye kugira ngo ari cyo deciding who gets to lose or who gets to lose more. Nkurikire umutima wanjye, nkurikire kwifuza kwanjye, nkurikire selfishness yanjye cyangwa mbi inshuti nziza. Hano niho nyine uri gutekereza wabuze umwanzuro wabuze ikintu wakora. Mu kuba inshuti nziza no kwikunda. Sibyo? Oh my god. Ntabwo ngiye kukubwira ngo uhitamo kuba inshuti nziza. Ntabwo ngiye kukubwira ngo uhitamo kwikunda. Tuza ngende umva muri iyi minsi waba ubyihoreye, kereka umwihoreye, wiruka umwihoreye byose ukabyihorera. None umara gutuza umutima wawe uzakuzanira umwanzuro muzima. Urabyumva ute muri iyi minsi ntabwo ufite kubitekerezaho cyane. Nawe ukeneye igihe cyawe, ukeneye kwiha amahoro. Nta n'ikintu nakora ngo simbitekerezaho. Oh my god. Especially igitekerezo cy'uko Willy yaba nzi aziyisaga yose akaba bikora kugira ngo aneke ashake kundeba mu mutwe. Okay. It takes it to a whole different dimension. Kuko ibintu ni bibiri bishoboka. Sibyo? Ibintu bibiri bishoboka ni uko ntabyo azi akaba ari umu victim nk'abandi bose cyangwa se akaba bizi yarabipanze yaraza amakuru yanjye nkaba narirekuye nk'ikigoryi nkafunguka nkamubwira byanjye byose, which is an even bigger problem. Chris, ikintu ugomba gukora uzagenda uganirize Kelly. Wowe nyine urabizi ko hari situation yuko Kelly afite undi boyfriend. Umuganirize wumve ko Willy yaba yarabizi ko Kelly afite undi boyfriend ku ruhande. Nidusanga Willy atarabizi tureka kumwibazaho, sibyo? Turabireka yine nakonde. None dusanga yarabizi. Yarabizi ko ari undi boyfriend, ngo turamenya ko yaje kugira inshuti yawe akuzi. None tuzashaka icyo dukora. Urabyumva ute? Como não se vai arrepender? Mas é curando o chá, mas é curando a gasuzugu. Gasuzugu é sempre menino a bait. Mas teve a seguir a minha, devia ser curar o que eu queria hoje. Aqui foi até cair o caniwau. Kubera njyewe. Okay, subundi yanyirukanye ariko nanjye nabitekerejeho kugomba kumucikaho. Niki? Nihe nagomba. Ubwo Dave yakoze ikintu cya nyacyo. Kuhirukana byari bikwiye pe. Ariko nasa n'ubu mfite kumbwira amagambo. Imyaka tumaranye kafata kamya ngo nsohoke muziwe ngo nsize nagaruke. Akumva ko yasigaye namaraso yacu wose. Ibintu ukorera Dave. Ubundi gute atakwirukanye. Nk'ubyo uba inshuti ye ya nyayo, rimwe ubukonje, ubundi ushyushye, ubundi uhagaze. Uri inshuti ye, uri umwanzi uhagaze. Subundi ifite uvuga ni iyi. Kubona mu cyanya yikwangirika se ngo nigemeza n'ubushuti. Ngwino hano. Beni. Ndaje. Shit.
Ndaza kubyipimira none umenye ngo uratwite cyangwa ntabwo utwite none umenye ukuntu ifatira umwanzuro neza.
kubera kudabona neza neza umaze kubyimba urumva nyine ibintu byose Dave mbese kugiye mu mutwe ufasha umwanda wo kugusuzugura twese nta muntu kivuga mu ariko niba Maka adashobora kumbwira icyo gukora wumbwira icyo gukora Maka nuko kwigura n'utazi kugira Maka ari unagutunze worinde wo kuvuga wowe ntago warusanga mbana nawe se ndakubaha uri musaza wanjye ariko igakunyubaha wiga kubaha n'abantu nkunda niba nkundana na Dave igakunyubaha gutunsuzugura igakunyubaha ubwo musuzugura gute ariko musuzugura gute kare wowe udashaka kumvikana amasa urifatukanye mukaje mukaje kurira kwa Dave cyangwa ukaje kucira kwa Dave paka sanyiza njuro uratekereza ko uri kuduhesha icyubahiro cyangwa uri kudusebya ese Dave ntabwo ari inshuti yawe ntabwo umwizera ndamwizera ariko ngenda mumuzi kurusha urumva imyaka tumaranye ngenda yize wowe niba umuzi njye nkundana na Dave hano ko iyo haje abakobwa hari ubwo njye mvuga iki hari ikintu cyanjye mvuga urukundo rwa gufunza amaso nizo meze nkaho tukiri kubona funga amaso gute ndabona ukurahubwo wowe kuki udashaka kunuka kandi sha uzisama wasandaye ngambabarira ugabanye ibintu byifuhe sinyushaga kandi nukuri kw'Imana nkubwiza ukuri nishimiye ko Dave atakiri mu buzima ndakubwiye ngo uzisama wasandaye nisanzuye ngiye kuzajya ngewe nzi ko utari buhansange tutari buhahurire ariko uzajya nabise ubundi se ndakumenyesha cyo kubwiye gusa ndaza kureba hagati yanjye nawe ninde musaza wundi sibyo noneho imyaka iraza gukora ibyo wigira byose ubwo nyine nimba ari musaza wanjye uzajya ugeyo ariko nimba ari musaza wawe ntabwo ugomba kumfatira umwanzuro ku buzima bwawe sawa singa timbutse urupango rurafunga sawa uzisama wasandaye sha ngo Dave uramuzi uwoze imyaka tumaranye wowe Mereza mafoli oke nsa wahaye urukundo Claudia cyangwa narwamuhaye mva mubwire nyine aricaye ndareba imibereho zanjye ndeba ukuntu meze ndeba icyerekezo ngiraga kandi aje ndabona rimwe na rimwe ku buzima bwanjye bwite ku ruhande rw'uko nanjye na mfite uwundi kumwe nawe ari kuja muri mayinazi rero ntaho nari ndaje guhitamo ngo nje kure ndareba ndeba mubanye igihe cyaba mu bantu tuziranye ninde muntu twahuza ninde muntu twaje turaganira twaje tura bizi ko uburyo namwiyumvamo nawe akanyiyumvamo ariko akaba adaciye igihe kinini cyane nje nawe twiganiriraga biraho ko nanjye namwitegereza mu maso nkabona hari ukuntu ari kunyishimira cyane kandi bidasanzwe ubwo rero ati nanjye ngatezamo mfata icyemezo ndavuga ni ngomba kumubwira ko mukundaga byaba ngombwa tukanakundana Imana yazanabihesha umugisha yemwe bikazaba ibindi ubwo rero kuba wabimenye buriya unyiciye gahunda ngiye nkwiciye gahunda ahubwo gutusigayo mishwa kandi nsa nanjye ngiye kwiga kuguhisha ibyagerayo nike wumva nyine ubundi nari narateguye kuzabikora nk'akantu gatungo y'abantu bose bo mwari runo rugo nkazapanga nk'umunsi nkajya nk'ahaga nkumva ko nariye nta bwoba mfite nari gutitira mpagaze neza mwese mwiciye hano muri salo ngahagarara hariya ku kuntu bw'umukeka avuga ijambo nkavuga ine njewe nsabe nawe yaje ahangaha anahari atari ukuvuga ngo nabivuga adahari uyu mukobwa muri kubona hano niwe mukobwa nashimye rega ubundi byanje nawe nkundaga kubigira amabanga kugira ngo ejo bundi nabaye n'ikibazo muzamenye ngo murabariza he ubwo mugambi nari mfite ko rubizi ko n'ubundi byawe na Claudia mbizi gute wabimeshe ngo byibuze unabimbwira nkazagufasha gutegura umupango ubwo batazavuga ko nanjye nabahishe oya kandi nari nshaka kugira ngo batungurire bose hamwe bose icyarimwe nanjye oya wowe ntaho urimo kuki rero wabimishe kandi ntari ndimo nese wumvaga Claudia we atari bubimbwire basi mbo Claudia we
sinzi ukuntu muganiraga n'ukuntu mubanye cyo narenze kuko mbigeraga ibanga nawe nyine afigeraga ibanga kandi namanjije kumusuzuma mbona birakwiriye niyo mpamvu ngiye na Claude rero namabanga tukirane icyo kintu wicaro kimenye abari ibyo gusa yakubwiye urukundo kubita hano dore dore n'ibyo byose mbaga kubita hano ni kuri sina guri mu rukundo no si dore ni nka byo nziraga kabisa nyine kubita hano mubwira kandi iyo uba nabyo uzi ubutari kunkubitisha kubita hano mubwira kandi nshaka kukubwira cyangwa wababaye kwa ko nta kantu ndakuzanira kabanze reka gucanga mushire rwema sugira ngo ufite n'umutima gukafata umugore se yakuraje kugege yaba ari n'umugore ya business yawe se yatangiye kuzamwo ibibazo by'ibibanza bibiki byose kuguhereje numva nasuherewe ku buryo wagira ngo ndwaye malaria ya biragaragara no ku maso biragaragara nta morale ufite kabisa adoro nahanze bwinshi nahuye n'ibibazo n'utubazo ndabikemura ariko ikibazo afite noneho cyo ni ngora bahise sinabena no kubivuga ndumva bindemiriye oh kamera je byose wajuje kubimbwira ntago kuzana ari impanuka cyangwa umere nk'ababandi ngo se ngo kunyuzanga uri mu rugo ngo usuhuze kushye byarutwa nabyihoreye nkisubira mu rugo ko ndabona n'ubundi ntacyo uri bumfashe ariko nta kibazo wambwira nta mugabo we mva n'ibirebire se ntajya kubivuga umutima ugatimbya wagira ngo ni ifuku rwose yabuze ahantu itaka ese wahombye ku buryo uva wabuze ibyo uvuga byagenze bite gomba se nge iriya business yanjye kugira ngo hari ibihumbi bibamo icyo kibazo ibibazo byo mu rugo nawe uzi bidashira none uhikubise ikibazo cy'uriya muhungu wanjye n'uriya mukobwa cyo none nakibura igisubizo wowe mukobwa utari nzi Natasha batangiye gushwana nakata Natasha agira gutya yihanukira mera nk'imvura iguye y'amahindu ati nsigaye nkunda Scott Aha. Rwema. Na bullets. Bullets. Yewe. Oh. Cyakuragirwa. Yee. Iki nzakurambaho. Ariko n'umundi dukwiye kugira n'ubushuti bujyana kubaho hari icupa n'umuntu bizanaga n'igikomere ku mutima n'ubundi dusanzwe dusangiye icoko dufitanye igihango dore reka nkubwire ubu iyo nza kuba narakugiriye nabi byari gusa nk'aho nsaba uwo nimbye nibyo uwo ari we wese yakajya tugendera nibyo ariko cyane cyane mu nshuti zituza reka daba akabyumva si batamaranye ngo bicane nk'ubu reba zibera zibera mbere twaragendana ariko rimwe aravuga ngo ni nkarye mama anjijije iki se sha kuza ashaka kunsomera ku nzoga kwako yibogaga namubwiye ntapana kankugurira iyawe ngubwo ngo ndamusuzugura arantu karantokora ubaho nciye ahacisha guhumurira Nacho. Uza furumina nta kibazo umwana bavanye neza nta kibazo. Ego. Sha. Nacho, ubu bari kurya bagasangira, bagacimigani, bagasakuza. Nta kibazo rwose. Ubu furumina ntabwo ari mubi. Ntabwo ari mubi nkaje timujisho. Kwa kwibanje rero ngiraga migisoro. Nabo barakize ubu barakize niyo bari gukina ubunaga rwose nta utinyukaga guteba mugenzi cyangwa mutere sedondi ibajaga umujogo umwe
Mwanga kumva ntiyanze no kubona. Uzyo musaza namushiki babyaranye umbuze umwana ukuntu bamwita. Bamwita igicugane. Wenda ntibiragera aho ngaho. Ubibwirwa niki? Ubibwirwa niki? None se bwo uzigiye kingana bakundana. Uzeshizigiye kingana gute? Please. Nabuze n'imbaraga zo kumubaza ngo ibyo bintu byatangiye ryari wabyinjiye mute? Bese ndaho meze nk'igipapuro cyihura n'umuyaga. No, imbaraga ntazo wabona koko niwe nyirabayazana. Ariko se undi kibazo, umukobwa nawe bikwibwiriye cyangwa umuhungu nawe bikwibwiriye. Umukobwa wanjye rwose Natasha, n'umutima mwiza aratinyuka arasama, ati papa, ati sike numva nkunda Scott cyane kandi ashaka kumufashamo. Yamanya! Wow. Ariwe data we! Numvishe nasheshe urumeza numva ndatetema numva hasi bitangiye kugenda biza buhoro buhoro ese ndwara diere ako kanya ese ndwara diere urero ikinzanya turi inshuti z'akadasohoka dusangiye byose gupfa no gukira nta kindi kinzanya ni inama zawe ndabyifata mune kuzi ko Natasha ari musaza wose ari mushiki wa Scott Tana abundi buryo kite washatse kuntu se Scott mukurariyo nitwaje iki kuri yekosa no wabimuganirizaho wagana na Scott kwabimuganirizaho sibyo kubyo ari byose Scott wazukuri azikuri ari mushikiwe arabizi bihagije nuko ngo wowe na Scott nimwe mugomba gufata umwanzuro w'ikintu kigomba gukora ariko nge w'umwanzuro nakugiraho inama wa na propose Scott nuko Scott yavamo hariye mu rugo kandi akagerageza gukora ibishoboka byose ntakomeze kugirana contact n'uramuko kugura mukobwa uramuzi kunakunda ibyo nibishoboka impamvu bitashoboka niyi nuko Scott asigaye akora mu mangazini ya Natasha hanyuma azamuhungira ibirirwana bacuruza hamwe wamwinjije mu bibanza hanyuma nkamukura kwa mushikiweze ko aba yiye impamvu oya ni ibintu byoroshye cyane yuko Scott avuga ko yabonye amafaranga agiye gutangira kwinjira mu bibazo kubera ko byigira noneho Natasha naza kubikubaza ubimubwire umubwire uti igihe kirageze kafunguka mu mutwe agatangira gukreate activite ziwe urukubibona kuko deja na Scott mwarinje kubiganira Scott aramutse byanze si nakuriki aho nyine ni musaruro w'ibyo nakubwiye ukantera utwatsi mu siko mvutangiye kuntererana warabimbwiye nyine ariko ugerageza ubimubwira byanga ariko wayimubwiye ese umuntu ubwirwa ari kikazabyanga reka nkureke twopuguma hano wenda madame ashobora no kuza agacini mu gikaraga twumva katwigire kwa kazungu sibyo iyo se ndayisoma imana iramanuka inzoga ntijyanga kumanuka niyo waba ugiye gupfa kereka hari n'utsindagira muri papuro byose bikagenda niyo Kwezi kibi n'ugusubira. Shauri ambejeje ibyo urumva nakonje. Humura rwose ndamurinze kandi ari mu rugo ntari mu kigunda ahari ntama wagahari. Ari mu bantu, ari no mu bintu. Wa ntacyo ndabyumva. Ahubundi rero kira kibazo wari wageze ngo kasha naramuka bimenye. Gwese ngo bizagenda bite. Nari ngufite impungenge. Havuga intse shaho. Kubukasha nyine nandi narabyibaje urana kubashye inti umwana namukabimenye kandi azi ko uramukobwa yabagi wanyu bizagenda gute Ese ni kimwe nanumungu ndacyabitegeza nkumba ngize ubwoba aka da ntabwo nge narabikirimuye gute none se reka bose kasha naramuka mbajije ngo iki ni biki reka nkwereke inama itari ya umwa ya bwana ya kigabo weho none ntakuva ntagufashije nabimenya ukabona bishatse kuzana imvururu n'induru uzatubiburindura ubincurikeho
none ubabwi umubwire ko kasha uramukobwa uri wanje ari uwanje niyeranjije hanze eh na domye kwa kwa bir eh noneho umubwire ko je narakwifashishije nkamuguha ukaja kuba umumpishiye iwanyu ubukaba waramungaruriye kwa kunabisabye Foromina eh ko narangije kumubwira ko mfite umwana hanze ese naramujyanye kwa mama eh tari yongye atora ubwo rukumva ico gitekereza tari cyose tari se kuri bumweze eh none buri dukaja mubwira kuri amukobwa nuwanje tubanaka eh ako kare dore dore ubuse nkiriya mubimba usibye na mubimba akubwira kabubwira eh ufite amafaranga 18,000 urabizi ko ntajya nguhisha tugende baducocira akaguru k'ihene kuko aho ngaho aho ngaho cyantaje eh kubera icyo iyo ngingo yo noneho nuwanje jana ku ijana eh nanya nuwa uzamubwiye ngo uramukoka nuwanje ugiye kunywa akashize eh ntajya katugende oya nuko eh simwa kai bibi tele byawe narakubwiye ngo binchaga umugongo ndahaguruka hasi nyegure eh koko eh eh gache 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 waje we twara kumushinga no necessuzi igikorwa wakoze urabona ko turi mu nyubako kuba witanze ukajya mu bijana gese sinanze ko nayo watanze yina wonyu je mu giseke uratura ushyira mugira ngo utuye bisanzwe ariko kuko wayatanze ntiwicuze n'ukuri ku Imana bura mwijuru wubatse nureka mugize uko iramire ubundi kujya mwijuru ntabwo ari amagambo ni ibikorwa ubundi jambo ry'Imana atubwira ngo kwizera kudafite ibikorwa kuba gupfuye kandi mirimo dukora hano ku isi niza duherekeza bisobanuye iki rero ari amafaranga watanze birumvikana wakuye mu cyuya cyawe yarakuvunnye kugira ngo yabone ndetse ufite n'ibibazo pe birenze rwose birenze kwemera ariko niba wagize uwo mutima ugafata iryo turuka genda ugashyira hari ugatanga amafaranga angana gutyo n'ukuri ku Imana mu ijuru impundu zavuze kandi Imana izagukubira dore kandi nyamara uzampubuhamye nasekaga umugabo wawe urumva umugabo wawe aba abaranshutse aranyeskurutse ngo ninjye ninge gufata rambere none zingize ahangaha zirimo zirashaka gutunguka mu kanwa ndi kugira ngo utazigasohoka none na uranye scrotse mujyanye mu nsengero ndike y'ibihumbi ijana hanyuma n'indwara cyangwa n'ingira ibibazo bazaza bamfashe ese iyo wagize ibibazo ko nabona kujya gusenga haza hari rimwe na rimwe ngasanga wabwiriwe pasteur kujya atagufashaga umva nyemera nkuririmbira aka karirimbo rwose nkubwize ukuri suzi kuko umutima wanjye urishimye kuva byonyine wateye wafashe ikirenge cyawe ukagikandagiza mu nzu y'Imana niko Imana ikandagiye mu bibazo byawe mu izina rya Yesu ahubwo nyemera nkutura karirimbo keza cyane suzi niba hari ikintu Imana igiye kugukorera byonyine kuva wateye intambwe ugafata ikirenge cyawe ukakijyana ukagikandagiza mu nzu y'Imana niko Imana ikandagiye mu bintu byawe ibikandagiye bigira neza ibitunganye wanyemereye nka kuririmbira karirimbo ukabyara kuko umutima wanjye urishimye ibyo uvuga byose ngo wayataye nge siko mbibona nyemera nkuririmbira karirimbo mami oh iraje ibigenze neza eh iraje ibigenze neza Mwese ndacaririmba ihindura ibyanze guhinduka haleluya eh ihindura ibyanze guhinduka amen haleluya nange nguhereze akandi kantu nyemerera ngo hanurire oya buretse gato ibyo guhandura byo byihorere reka nkubwire noneho nange akandi eh ongera yiye ongera ho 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 ongera ongera kaho rero yego nese Derek. Yes. Twaganiriye byinshi ariko akanwije koza. Byibuze se ubu ugeze utekereza ku kintu wazavuga bakuramutse hari umuntu utanze amakuru. Ya. Ugitekereje? Okay. Gusa ariko ndakumva. Uzukora yibonye ni Imana izakora kayo kubera
nubundi n'ibyo dukoze imana birimo ntacyo dukora imana itarimo aho nyine kumva nyine uburyo uzabidefandamo okay impamvu mbankurije iryo jambo nyine hari ikintu utekereza kumva kiragoye kugira ngo nyine ube confirme kuri cyo wumve ko nyine icyo kintu ijana ku ijana bigomba gukunda ugatumva ko ugomba kubaho ku imana kugira ngo ibashe kugenda neza gusa ku giti cyane uko nabashije kubyishyiramo cyangwa uko nabitekereje nzabihanduringa igisubizo cyo narakibonye muteze amatwi nyine mbwira papa okay namaze gutekereza ko nibiramuka bibaye ibindi uramushinga nzavuga ko twafatanyije kutekereza nyuma y'ibyo ngibyo ahubwo nari nicaye ndibaza ngo nimbivuga ko twafatanyije kuwutekereza bakakubaza ngo ese kuki ibyo bintu byabaye cyangwa se ukaba warubizi ko umushinga ukaba wufatanyije ukaba utarigeze ubivuga nkawe uzabyitwaramo ute witekereza kuri dore akazi twese dukora kigatuma mba macuwa cyane mfite igitekerezo cy'uko nibaramuka babimenye papa cyangwa mama cyangwa grand frère akabimenya ukaramuka kuvuga gutyo uvuze ndumva twavuga ko nibyo koko twawutekereje nyine nawe umushinga and then nyimugira akabazo eh nongere uretse nkwereke ntabwo ari byo nkubwiye nkwereka nongere ntabwo ari byo nkubwiye yewe ibyo byo kuwundirimbira kumbyinira nabibonye ibyo mu byina nabibonye ko muba murimo muragira ngo abantu babahereze nyine bashyira mu biseke bakira mu biseke ibyo nabihaze nabihaze usibye ko ntazongera kugaruka hariya ayo muntuye nayo nayo ngayo rwose cyaka cyanyishe ngiye kubona umuntu barahereza abandi amazi ngewe nayo bampaye kandi narishye n'amafaranga menshi amazi n'abatambye niyo nayo ku ruhimbi abakozi b'imana urumva bababwiriza bagira icyaka mu muhogo bakanywa amazi kugira ngo babashe kubwiriza neza mese wahitorera ryose amazi shiti yanjye oya nyamara wakoze ikintu gikorwa cyiza uraje uzabona imbuto wabibye reka nkubwize ukuri suzi ntituri babiri ntitwasabye imana ngo izaduhe kurama bitari kera uraje ubona ineza y'imana dore turi babiri uzambwira kandi ni ukuri wowe wikwicuza ngo natange amafaranga yanjye ibiri mu mutima wanjye ni njye ubizi ihoreye ndakwishyura kugira ngo umushinga n'umutware wose maze kukwishyura umushinga ubaye wanjye ndicara ndawuvugurura ngushyira ku murongo ibintu byose mbigira clear ari nabwo nawutangaga ndabizi uzitarambwiza ngo kuki utabitubwiye suko uzabasubiza nzabwira ko buriya mu kazi harimo amabanga menshi ntabwo amabanga yose ari kumuntu atari ngo ayavuge hari ibintu uvuga bya ngombwa n'ibyo utavuga ibyo byari ibanga ryanjye hagati yanjye nawe n'umuntu twakoranye umushinga tukawushyira ku murongo tukawutekerezanyaho njye nawe ntabwo nagomba kujya kubibabwira rero cyane ko ari njye wifuzaga ko amafaranga bayahanaga rero washaka kubayaguha mu gihe rero twumvikanye ibintu nagombaga kubitwara ko twabyumvikanye ndabizi nzamba komfirimye neza babo usi uzamfasha wowe oya reka mubwire uretse gato mubwire ikintu uzamfasha ni uko ibintu nzavuga n'ibyo uzavuga tuzahuzanye nawe oke wenda ku giti cyanjye yanike buriya ndamutinya mu bantu ba mbere ntinya njye mufata nk'umusesenguzi sibyo reka mubwire akantu ndabizi uretse gato bivunika rege se mukuru wanjye cyane ntugire ikibazo rero ndabizi ko nanjye nyumva na murumuna we impamvu ze ngo ndamutinya umva impamvu
ntekereza ko ashobora kuzagufata ashobora kuzavuga ati se Derek mwaramufashe we ndamufatiranya na ibibazo afite by'amafaranga umushinga ariko kamemo ndabizi ko nshobora nibigenda gutyo reka nkubwira akantu nibigenda gutya ukavuga ko wenda amafaranga ahuye n'ikibazo umushinga ntawugurisha nubwo nyine yoko biremewe akashaka kuzanenyira yuko Derek ugira ikibazo tujya wenyemerera ko ibintu twumvikanye uko tuzabikora ibindi bindekere kubera ko buriya nuko umushinga warawumaye ukaba uri kuraninga neza nabwo no gutwara harushaho kutwara ukapfa sibyo nuraninge neza bikarangira kuba rero tufite uri kugenda neza icyo nacyo n'ikintu kizima situri mu nyugo yes none wenyemerera ko ibintu tuvuga nyanga ariko bizagenda nibirimo kabibaye gutyo oyira bizinanye ntabwo nyasubwa mu magambo uko tubivuze hano ni nako tuzabigana bisanzwe oke niko nzabisobanura naho akabaro kubisobanura nibigenda gutyo nta kibazo kizazamo bro bero ngo rushite yanjye magara sibyo ndabyishimiye kandi cyose cyose uzagira ujye umbwira ukajye ninyi oke akana ko suje mvushaka kunganiriza bizu tukaganire ubu uri sumambike wanjye sibyo cyane ikintu cyose gitekereza ujye ukimbwira kuko ndi inshuti yawe magana nawe ukaba inshuti yanjye magara nemeye kubona icyo nigutekereza nonaha nta kibazo ntukagire ikibazo ntukajye ninyi nyine ujye umbwira to ntukajye umfata nk'umuntu wo kure mu kazi aho uri umfata nk'umuvandimwe wawe uzi ikintu nigutekereza nonaha ukeneye gusohoka nkicara aho abandi bakiri babicaye take bro ndakujyana okay kandi enjoy service nashaka ko tuganira uyu munsi kandi tukaganira bwa nyuma mbere na mbere mbere yuko ibi ngibi bitangira sitwari inshuti yego si wigeze no kumbwira ko unkunda none se ikintu nibaza umuntu ukunda wakwishimira kumutuza nk'uko mbayeho wakwishimira kubona ahangayitse wakwishimira kubona akazi kamunaniye wakwishimira kubona abantu bose barimo kumubonamo ibibazo mu maso cyangwa umuntu ukunda umwifurize ibyiza gusa wenda mbere yuko usubiza ibi ngibi biraganisha hano isebera ni iyihe mpamvu irimo gutuma ushinja kugutera inda ko ngiye mbizi neza mbyibuka neza ko ntigeze ndyamana nawe sedeva ubundi kugira ngo mbe bigusabe bigusabe inshuro zose nawe kubwiye ko ntwenda ntabwo byumva fise inda waranenda ntabwo byumva ushaka kubyumvisha ho nini ahubwo se ubundi kubumbwira ngo nakubwiye ko ndagukunda ngo umuntu ngo ngukunda ngo wakwemera ngo kumva ngo afise ibibazo je nabaza mfise urikumva inda nikoreye uyu mutwara nikoreye nta kibazo mfise wikoreye inda gute ko nagusobanuriye uko byagenze nikoreye ndetse nikoreye urano nikoreye kuki abahungu mureba ku ruhande rwanyu gusa kuki mureba ku ruhande rwanyu gusa ubundi uri kumva ariyo mpamvu nayo puza nka mu bantu bose nkareba deva nkazakubwira ngo ndatwite mfise inda yawe okay. Nkange icyo nicyo kintu ndimo ndibaza okay. Kuko ngiye ndibuka neza ko nakubwiye ko uvuye mu cyumba nyuma kuva mu cyumba bigenda gute ntabwo nigeze ngusangayo ntabwo nigeze usangayo none nda nayo mwe mu mazi se ko ubundi kukomeza ubyihakana ngo inda ngo ntawanene inda yaje gute se navuye mu cyumba ubundi se ako deva kuki uba ushaka kwigira inyangamugayo ubundi kwigira umwana mwiza kwigira umwana mwiza kugira abantu bose akugirira impuhwe bagire gute kandi amakosa ari wayakoze yose kuki ukunda kwigira umwana mwiza ariko ukiyorobika imbere y'abantu reka tubikore gutya aha nta kuntu tubikora navuye mu cyumba jewe njinje hano sanga uri kumwe na mama wawe muri kumuraganira ngo ibishye ngo ibibazo ngo byabaye ibyo bibazo byabaye byari byiza ibibazo byabaye twaganiraga irigani byari byiki nyine ni ibibazo by'uko Benita yinjiyemo hano yashatse kuzo gusanga mu cyumba njyewe ubyo twaganiraga ni uburyo namukavarinze kugira ngo asubire inyuma ndetse na mama nawe namutindije hano yibonye ko wasanze yicaye hano mu ntebe nari ngiye kumujyana hanze kugira ngo atagusanga nawe mu cyumba
kuko nta muntu ari kumva ko waje mu cyumba cyanjye gutyo gusa nta yindi mpamvu kandi impamvu urayizi wagiye mu cyumba cye gari uburyo bwo kugufasha none nagiye ndagira mu cyumba ndatwarinda icyumba cye gisigaye gitendinda cyonyene igitanda kitendinda akuzi gusetsa ubu uri kumva nagiye ndagira mpamvu ukabera nta ko nawe ndi musore nahuye nawe bise wundi icyo nanjye nicyo nangiye gukubaza basitekereza neza wumve niba nta wundi ahubwo wetekereze neza utekereze neza ubundi guki ukora ibintu utabimenye kwa nta kintu nakoze nta kintu nigeze nkora kwize ndabye kwigira umwana mwiza gusa nta kintu wakoze gute none ndanaye nkwe mu mazi akuzi gusetsa nta kintu wakoze urumva nasoma ufite zo kumbwira nta kintu wakoze ndana yaje gute se ibintu byo kuza kumbwira uko unyitereshe mu we ngo urumve umuntu ukunda kuba ngukunda kuba ngukunda ni kimwe no kuba waranyangirije ndacyari muto ukanyangiza ubuzima bwanjye ukantera inda mu bintu bidapanzwe byose nanjye n'ibibazo bimpagazeho ubusura deja no mu rugo nta nubwo banabizi nzabigenza gute se mbere akamubaza ikibazo ukurikije ukunze ndi umuntu waza kugufatirana usinziriye cyane cyane nuko uyurabika kugira umwana mwiza nta kindi nzi nge ntacyo gahita icyo wari ukwiye kumenya gusa ni uko ngiye kuzaza mu minsi nkaza nkatura hano ngiye kuzaza tukabana ku mwana ntabwo buri munsi wa mama ntabwo ibyo nazahora mbiba mama leto ngenda ngo nje kukureba ngo kureba hano ku mwana ngo yagushaka ntabwo ibyo nazabishobora ngiye kuzaza ku ruhande n'ikintu akabyara umwana utaramara n'ukwezi ashashasha umwana utaramara n'ukwezi umwana se utaramara ukwezi kuba umuntu atwite inda y'ukwezi ntabwo byitwa umwana ntabwo ari umwana none ubu kubera umwite inda y'ukwezi ni umwitsi gisimba ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuntu ndakubaza iki kibazo bwanyuma ubundi koko uratwite ndakwereka ngo ndatwite ubundi koko ndatwite inshuro zose nakabisobanurira nakabikubwiye buri munsi ko ntwite mfise inda ntabwo urabyo ubundi koko uratwite ndashaka ko udakwite genda wipime uzonyerekereza ibita turumvikana bisumbuye ni bigoye bera ndafungura umuryango wafunze se ubundi urwana ni ikimerezo cyangwa ibirezo